Kuva mu bidatunganye nk'ubu ngubu bita Kajongi n'umufasha we Byukusenge, bakaba bahagarariye ururembo rw'abera, abera ururembo rw'abarangi, abarangi. Nkaba naje gusaba ni ibintu byangiriye akamaro cyane. Gusaba byagize aho binkura, bigeraho bingeza. Uri kutubwira ko waje gusaba abantu. Mu by'ukuri Gonzalve, hari abantu benshi bakurikiranye Ijwi ry'Abarangi bari kumva iki kiganiro. Gonzalve, hari benshi batazi abarangi ni iki, hari n'ababumva ariko batazi ibyiza byabo. Gonzalve, wamenye abarangi ryari? Ese wamenye bitewe n'iki? Ese abarangi ni iki? Ikintu cyatumye menya abarangi, aho ngaho aho nkubwira mvuka ku Icukiro. Utarajya kure, abarangi ubundi ni idini? Hoya, ntabwo ari idini. Ni iki? Abarangi ni imbaraga z'Imana zikorera mu bantu, zikavura indwara zananiranye. Urumva, mu buzima busanzwe Cyane kuvuga ari ubuvuzi. Ni ubuvuzi, ntabwo ari idini. Ni ivuriro, ntabwo ari idini. Igihe kingana iki wamenye Gonzalve? Mbamenye ndumva hashize nk'imyaka nk'10, ariko muri iyo myaka nk'10 bangiriye neza. Ni ubuvuzi koko, bamvuye ibintu byinshi cyane. Gonzalve, muri iyo myaka 10 barakuvuye na n'ubu urakira? Hoya, baramvuye ndakira, urumva, ariko umuntu uzarebe n'aho ugenda hose, iyo ufite inshuti yawe, urumva, muragenderana, dore ko mu mugani wa Kinyarwanda bavuga ngo ifuni ibagara ubushuti ni akarenge. Ntabwo ururembo rwamvuye merewe nabi, ntabwo nareka kuhagenda. Ntabwo ugenda ngo ugende gutya, ngo ugende burundu gutya, urahagera. Urumva, nk'uko inshuti ubana n'umuntu akaba inshuti yawe, akajya agusura nawe ukamusura. Nuko rero muri icyo gihe uba utekereje kujya mu barangi, byari bitewe n'iki, Gonzalve? Ikintu cyate Dusobanura ko ari ivuriro. Ikintu cyateye kujya mu barangi, iwacu navutse ndi umuhungu umwe mu bakobwa batanu, ariko muri uko kuvuka ndi umuhungu umwe mu bakobwa batanu, imiryango navutsemo nta mahoro yari ifite, usibye ko umuntu atamenyaga ikibuza amahoro mu muryango icyo ari cyo. Rimwe na rimwe hari ukuntu bahishaga urwagwa, bagasigaza nk'ako binywera barenza ku biryo, ubwo amakimbirane agahaguruka bapfuye ikintu cy'ubusa. Urumva, wenda hari nk'umuntu waciyeho agasomaho na gakeya, amakimbirane agahaguruka aturutse kuri iyo nzoga basanze ituzuye. Bagakubitana imyasa, amaraso akava, ngewe nkareba nkumirwa. Ariko muri ibyo bibazo nk'ubwo byari bimeze gutyo, data wambyaye yarwaraga ikirwara cyo kwihonda, akikubita hasi, ibintu bikamutigisa, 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 ahekenya ururimi, amaraso aturuka hariya. Njye nkareba nkayoberwa ibyo bintu nyina agaturuka hariya, ari we nyogokuru wanjye, akazana za nyiramunuka nabi, amukubita za nyiramunuka nabi, avuga n'amagambo. Urumva nyine abaturage baravuga ati buriya ni ibidayimoni byabo. Urumva, ati ariko rimwe na rimwe nanjye nkumva ko ngo hari abapfumu bazanaga, urumva, bakarara banywa amayoga, ngo bakabaga amahene. Urumva, ubwo ngubwo ngewe nari umwana, sinirirwaga amenya ibyo bintu cyane. Gusa ikintu narebaga ibyo mu miryango ukuntu babayeho, nkareba mu rugo iwacu ukuntu tubayeho. Urumva, mu rugo iwacu nta twororaga inka nkaho zabyibushye nk'izindi nka ngo zibyare ziduhe umusaruro. Bugacya ubwoya buhagaze, urumva, zitarya ubwatsi. Urumva, mbese amatungo tworoye ntatugirire akamaro, imirima duhinze. Ubwo ndabara mu rugo aho mvuka nyine, aho iwacu bahinze bagasarura mu gipfunsi, urumva, tugahorana inzara idashira, kandi twakoze, ababyeyi nta kintu batakoze, urumva. Ariko ubwo noneho ibyo ahantu byabereye ibikenya, ibyo byose nkabibona ndi umwana, data yihonda, hakaba igihe yabwiraga mama ati duhingure tugende, ndumva bya bintu byaje ari ibidayimoni nyine. Kugenda gute kugira ngo ufate uwo mwanzuro wamaze gukura ubizi neza ko muri uwo muryango mu rugo wanyu hari ibihaba, ariko warongeka ko warukiri umwana? Nari nkiri umwana nanjye byajyaga bimfata, nkajya kumva nkumva ijwi mu mutima rirambwiye, ndi nicaye mu ishuri nagiye kwiga, ati fata ibihago byawe wigendere. Kandi iri jwi ntirimbwiye ngo nijye aho naturutse mu rugo nkafata ibirere njye nkigendera, nkajya muri bene wacu iyo ngiyo, nkagenda nkararayo, nkakubiteho nk'iminsi ine, kandi nataye ishuri nkibagirwa ko nigaga. Ubwo ndabyibuka hari naho nigeze kujya, ngeze kuri uwo musozi waho ngaho, naho umusozi nagezeho naho mama avuka ntabizi, ngiye kumva numva baravuze ngo uyu mwana ko ndeba asa nk'uwa Niyitegeka Veneranda wa hano hirya kwa Berekimazi. Numva baramvumbuye, ndavuga nti uwo muntu ni nabwo bwa mbere, kandi nawe ntaragira imyaka 7, ati uwo muntu nibwo bwa mbere mwumvishije, urumva. Ubwo noneho ibintu bikomeza gutyo, nanjye ubwo ngubwo uko ngenda nkura, ngenda nkura nabi, niga imico itandukanye, urumva, amatabi ninywera, nsinda, urumva, mbese sinigeze nkura neza, nkura nkomeze nk'ikirara. Ubwo ikintu igitendo akantu kaje kuba mu muryango wacu aho mvuka, ibyo bidayimoni byafashe mushiki wanjye, akajya noneho ibintu bikaza ku mubiri wagira ngo ni ubushye, noneho bikanyenya amazi ku buryo yarinze ashiramo umwuka atonyagurika, urumva, kugeza ubwo mbese ajya gupfa, n'ururimi rwari rwaracitse, amaso yaramenaguritse, Ndareba noneho ndebye ibyo bintu twese byahise bituma ubwenge bwacu busa nkaho butakikora, urumva. Ndareba nanjye ndavuga nti ibi bintu ntibyoroshye, nza kubitakira umuntu arambwira ati nyamara nakurangira ahantu ugomba kwivuza. Namubwira nese ko ntaho ntageze, nanjye hari igihe nafataga udufaranga nkasimbukira nk'ahantu numva ngo baravura mu ntuza, mbese ubwo urumva ni ku mupfumu nyine, nkagenda ngira ngo ndivuza. Imiti bampaga ahantu najyaga gushaka imiti, bampaga imiti yashira bya bindi byose byari byacubye bigahita bizamuka bigasubira bubisi. Ubwo nibwo noneho ntekereza umuntu ibibazo ukuntu bimeze, mutekereza ukuntu najyaga gushaka imiti ya mu bapfumu, abapfumu imiti bamaye yashira bya bindi nari ndwaye bikagaruka. Ubwo arambwira ati hari ivuriro nakurangira ryakuvura ibyo ngibyo byose bigahita bivaho. Ubwo ndamubaza tese ivuriro wambwira ryanshobora koko n'ukuntu numva ameze niriye, urumva. Arambwira ati aho hantu urabyumva ngo ni mu Barangi, ambwiye ngo ni mu Barangi, ndavuga nti mwoka byaramwe, ati ko numvise ko bavuga ngo abarangi ngo basenga inzoka, none nzajyayo nte, ati ni ibiki? Ati ndamubwira nti ese ko numvise ngo musenga inzoka kandi ngo nta n'umuntu wica inzoka ujya mu Barangi, koko bimeze bite? Arambwira ati ni ukubeshya. Nanjye ku bwenge bwanjye nari nifitiye, ndavuga nti nzakoresha ubwenge bwanjye nzabatungura nzareba. Rimwe njyayo, maze kujyayo nsa nk'uwikatisha aho ngaho mu ruhande rw'amazu yabo, mpita nteza ubwega ati mbenga inzoka mbonye hano, urumva. Bahururanye ibibando bose, urumva, abantu bari aho bose bafashe imihini baza kureba ya nzoka mbabwiye, baraza ngo iri hehe, urumva. Mbonye bangezeho n'ibihini narababwiye ati dore iciye muri uriya mwenge rero iragiye. Mpita mbona yuko ari ibintu basebya abantu, urumva. Hari n'ijambo nigeze gusoma muri Bibiliya bita umwana w'Imana ko akoreshwa akorera ari umukuru w'abadayimoni. Ndavuga nti uku ni ugusebya, reka nemere abo bantu bazanjyane nanjye njye kwihera amaso. Urabyumva neza? Ubwo icyo ngicyo cyo kuvuga ngo basenga inzoka ngo ntibice inzoka, ngewe ubwo nge nahagurutse ibyo ngibyo ngewe igihamya nakiboneye, kuko nababeshye yuko mbonye inzoka bahururana imihini bagira ngo bayice, nyine ndababwira nti iciye muri uriya mwenge kandi mbabeshye. Ubwo rero namaze kwemera bampa umunsi wo kugira ngo tuzajye muri iryo vuriro. Maze kugera muri iryo vuriro banyihereye umuti. Urumva, sinabashaga kuba nareba nko muri metero, sinabashaga nko kuba nareba nko muri metero nk'ubu ngubu kuva nkanga ugera hariya kuri iriya kaburimbo harimo metero zingahe? Ndebera umbwire. Buriya ni nka 75. Ntabwo nabashaga kureba ibintu biri muri metero 75. Hari ibintu byazaga bimeze nk'ibihu bigafata ku ngoyi simbashe kureba. Mu kanwa nkumva haragaze, naciraguraga buri mwanya. Urumva, najya kumva nkumva muri Mugabuzi mwene hano aha ibintu birampekenya. Naryama najya kubyuka nkumva sinshaka kubyuka, imbaraga zanshizemwo. Urumva, naho ni bya bidayimoni bigenda binyunyuza amaraso. Ubwo ngubwo namaze kugera aho ngaho rero baransuzuma, bamaze kunsuzuma bambwira ko ndwaye nyine, bampa umuti. Bamaze kumpa umuti bya bindi byafashe ku maso, urabyumva, nayobewe aho birigitiye mpita mbibura. Maze kubibura ndeba neza kwa bya bintu bimeze nk'ibikakama mu kanwa, nari ndwaye ibintu byinshi mu matwi, numvaga ibintu bivuga ngo du du du, urumva sinumve neza, nkaciragura buri mwanya, nkaciragura muri mwanya, umugongo ugacika, umutwe ukameneka. Urumva, narwaraga umutwe udakira. Ubwo noneho nari mfite biba bivuyeho. Ubwo noneho ndakomeza nkuko muganga ujya kwa muganga akakubwira ati burwayi ni budakira, urumva uzagaruke, urumva uzagaruke tukongera imiti cyangwa tuguhindurira imiti. Ubwo nakomeje ubuvuzi bw'abarangi, ubu ngubu ndi muzima. Hari ikibazo nagiraga cyane cyane, nkagira imbaraga zo gukorera amafaranga. Nk'ubu ngubu nkahita mbona nk'ikiraka ukimpemba nk'ibihumbi 60, ariko muri ibyo bihumbi 60 mfashe ubu tuvugana nka nonaha, ejo ukaba utambaza n'inote y'1000. Nanywaga icupa rimwe ryonyine numva mfite inyota, nkahita nywa nk'uwicariye umwobo, nkahita ndara mu kabari. Bo nta kenda nagiraga. Ndabyibuka nigeze kubona imyenda inshiriyeho, mbwira mama yaragiye gusura nyira musaza we, ati wambwiriye harya babita ngo iki muri ya mvugo y'iki gihe, ngo ni ba muyomba harya, ati wamunyakiye agapantaro, kuko imyenda nari mfite. Ubu nanywaga n'itabi, iyo nabaga ntafite ipaki y'intore nabaga mfite ipaki ya SM. Noneho ubwo ngubwo rimwe ntaha nasinze, imyenda uko ngenda nasinze imbere y'igitanda, ngenda nkuramo umwenda njugunye imbere y'igitanda, nza gushiduka nari ndimo nywa itabi, njugunya inuza itabi rishizemo, ngira ngo itabi ndijugunye hirya, imyenda yose iragenda irashiri irashya. Urumva, nsaba imyenda. Uri umuntu w'umusore koko, ndi umuntu w'umusore nsaba imyenda. Urumva ibibazo byari bindi ukuntu bimeze, ngaho kunywa inzoga, kutabika amafaranga, rimwe na rimwe nkajya kumva nkumva n'ubwenge natekerezaga neza, nkumva ubwenge nkumva ubwenge burantorotse. Urumva, kuntoroka k'ubwenge nkabaza abantu turi kumwe ati ese mwa bantu mwe, ko hari igihe njya kumva nkumva ubwenge buragiye. Umuntu iyo akura hari igihe akura kumva ubwenge buragiye. Barambwira ati hari igihe umuntu akura ubwenge bugasubira inyuma, bakansubiza gutyo, kandi uburwayi bwenda kunyica. Nari ngize nk'imyaka nka 30. Imyaka nka 30. Noneho ndabyibuka aho ngaho narubatse, maze kubaka ariko ntari nagera mu barangi ngo bamvure. Urumva, ubwo Nshaka umugore, mvuga nti ngiye kubaka, kuko ndabyibuka rwose nashatse umugore mfite 14,000, ariko kubera ukuntu nari nishimiye ukuntu ngiye kubaka urugo, ngira nte kubera ukuntu nari nishimiye kubaka urugo nari mfite 14,000, ariko ukwezi n'igice kubera ukuntu nari nzi gushaka amafaranga kandi nta nayo nibye, narayakoresheje imbaraga zanjye n'ubwenge bwanjye, nari maze kugera mu 300,000. Nibwo babonye rero ngiye kubaka urugo bikomeye cyane, bahita barusenya. Buriya ngo hari ukuntu banabitongera, usibye ko utamenya umuntu bigutongereye uwo ari we, urumva ibyawe bikahita bizamba nawe bireba. Ariko iyo ugeze mu barangi nta muntu wongera kugutongera ibyo bintu ngo bigufate, urumva bakuvura bakuvuye, urabyumva. Nanjye nabonye bamvuye mbonye ibibazo byose nari mfite, ntangiye kugira ubuzima, ubwenge buragaruka, ntangira gutekereza, nakorera amafaranga nkayabika. Ibaze niba narakoreraga 60,000 ntaragera mu barangi, mu minsi ibiri ukaba utambaza n'inote y'1000, ariko ubu ngubu nkaba nafata 60,000, uhashira n'icyumweru ukaza ugasanga nkiyafite, ahubwo narongereyeho iki ayandi. Urumva ko n'inyatsi bazivura rero, nta kintu batankoreye, nta kintu batangure. Nanjye niyo mpamvu ntatinya kubahamya aho naba ndi hose, urabyumva. Abantu birirwa bavuga ngo mu barangi ngo baba basenga inzoka, ngo abantu baho ngo iyo babonye inzoka ngo ntibayica, ibyo ngibyo byo mbigukuriyeho. Niba nawe wabyumvaga gutyo, ibyo si biriho, nta nzoka nahasanze, urabyumva, nta nzoka nigeze mpasanga. Atavayo. None se ubu ngubu nkubaze, uri inshuti yanjye ni urugero, niba nguhaye inka, sibyo, cyangwa niba nguhaye inka ukayicyuza, uzancikaho ngo nuko icyo wanshakagaho ngo ukibonye se? Erega nshobora gusubira n'aha hantu, urumva bamvuye, nkakomeza abahageze bacyoroshye. Wagushyira hariya agafata na Gonzalive w'icyo gihe, ukuyeho uburwayi wari urwaye icyo gihe, nihe watandukanyiriza Gonzalive w'uno munsi na Gonzalive w'icyo gihe? None se Gonzalive w'icyo gihe ntaragera Gonzalive w'ubu ngubu nge ndabikesha abamarayika, abera b'Imana, urumva imbaraga z'Imana nabikubwiye, abamarayika b'Imana ni imbaraga z'Imana zikorera mu bantu, urumva zikaba mu bantu, zikavura indwara zananiranye, arizo bamvuye. Naho se Gonzalive wa kera ko nari umusazi mu basazi, nari umusazi, nta cyaha natinyaga gukora, urabyumva. Ariko iyo ugeze mu barangi baguha, barakubwira ati reka ibyaha byose bigutandukanya n'Uwiteka Imana yakuremye, urumva, ugendere ku ijambo ry'Imana nk'uko ijambo ry'Imana ririho, urumva, sibyo? Ni iyihe nama wahereza umuntu utabazi uyu munsi tuvugana, yaba urubyiruko, kuko niba urumva barakuvuye waranywaga urumogi umunsi ukaba nta gukinywa, abantu benshi hano leta irimo irashora amafaranga menshi cyane, irajyana abasore za Iwawa, abakobwa barasinda, ngira ngo ujya wumva hano hanze abana b'abakobwa bakomeye mu gihugu barimo gufatwa basinze batwaye imodoka, urimo urumva abantu benshi ibibazo n'ibibazo. Njyewe naguciye mu ryo uvuga wa mugabo we, njyewe ndeba abantu ukuntu babayeho, urumva, yego si bose sinabashyira mu gatebo hamwe, ariko ni hafi ya bose, urumva, ariko ni hafi ya bose, urumva. Ndeba abantu ukuntu babayeho, sinavuga ngo ntabwo navuga ngo ni bose, urumva, ariko ni hafi ya bose, urumva. Umuntu hari urahura n'umuntu wamusuhuza akagira ngo uramututse, agahita agusubiza gutuka ku mubyeyi, ukavuga ati nkuru ya muntu amoye iki, urumva, kubera umushiha. Umushiha uri muri waturuka ku badayimoni. Urumva abo badayimoni batemera ngo bivuze, bagashinga bagahagarara ku maguru yabo bavuga ngo mubarange ngo habe inzoka ngo ibiki n'ibiki, nk'aho bakwemeye ngo bagere bate bivuze mubarange. Rero ubundi urumva mubarange ni kwa Mukiza, ngewe nkubwire rwose. Urumva ngewe mfite nk'ubushobozi, urumva nko kubwira umuntu akumva, urumva yaca bugufi akagira ate akivuza nk'uko nivuje. Kuko iyo mbareba mbona bameze nka Gonzarive w'icyo gihe kera. Urumva Gonzarive umuntu n'iki yashingira avuga neza koko, kuko ubu tuvugana ibyo urabivuga twe nk'abana b'abantu turakubona gute? N'iki twashingira twemeza neza ko Gonzarive koko yahindutse? Hari abo muturanye, byibuza ni izihe mbuto wagaragariza Rwanda ko weze ku buryo bigaragarira abantu? Bo ushingiye ahahise n'uyu munsi mu mibanire yawe n'abantu bagufata bate, ku buryo nk'abantu bakuzi bari kuvuga iki kiganiro turaza kureba muri comment baze kutubwira koko Gonzarive yarahindutse koko, biragaragara muri sosiyete. Izihe mbuto uri kwerera abantu? Ikintu nakubwira ku bijyanye n'imbuto nk'uko ijambo ry'Imana rivuga, urumva ijambo ry'Imana riravuga, urumva Gonzarive warabaswe n'itabi, umujinya ari mwinshi, ijambo ry'Imana riravuga ngo ushaka kuvuga Imana ngo ave mu bidatunganye. Urumva nafashe ibyemezo byo kuva mu bidatunganye. Nk'ubu ngubu Gonzarive wa kera, urumva nakujyagamo amafaranga wenda nyakugujije sinyakwishyure, urumva noneho Gonzarive wa kera narabeshyaga. Gonzarive wa kera, urumva rwose iyo nabonaga ufite akantu ngewe ndeba kanyuze nakoreshaga ubushoboka byose ngo tukagure, noneho cyangwa wakanga tukagura nkakakwiba. Urumva kandi kwiba ni icyaha, kubeshya ni icyaha, gusambana ni icyaha. Urumva ni ukuvuga ngo niba uri n'umucuruzi nkagira nte, urumva nkaza mu iduka ryawe nje nko kuguhahira. Urabizi mu buzima busanzwe tubeshwaho no guhaha. Urumva nkaza iwawe nkakubwira hakagira amafaranga asigaramo, ngewe ndibwiriza tudahuye ngo umbwire uti twa tuntu twanjye kutatunyohereje, nge ndibwiriza nkaza nkakubwira ntakira ya mafaranga yawe nagusigayemo. Izo nizo mbuto ndimo kwera, ni nazo ndaharanira kugira ngo ngende mu nzira y'ukuri. Urumva Imana imbone ntari uw'igihombo kuri yo, urumva ahubwo ndi uw'inyungu ku Uwiteka Imana. Ndashaka kuba igikoresho kizima cy'Uwiteka Imana ishobora byose. Urumva ariyo mpamvu ndeba abantu ukuntu bameze nkabona bararuhijwe cyane. Urumva nabo gutabarwa, Imana ibatabare. Urumva nibiba ngombwa ko burya Imana igira inzira nyinshi, urumva nibiba ngombwa ko batabarirwa hehe mu barangi, urumva batabarirwe mu barangi kuko inzira z'Uwiteka ni nyinshi. Nibiba ngombwa ko batabarirwa mu barangi, ariho Imana igize ite iberekeje ngo batabarirwe mu barangi, naho bajyemo kuko nta kibi kihaba. Namwe murakoze. Kugira ngo abakunze b'ibiganiro byacu b'Ijwi ry'Abarangi TV, nshingiye ku buhamya bwiza uri kuduha, ngira ngo si ubwa nyuma rwose nakagaruka. Turagushimiye cyane by'umwihariko ku buhamya bwiza uduhaye, ariko nanone tugusaba ko igihe cye cyose bakunze b'Ijwi ry'Abarangi TV bagukenera wazaduha umwanya. Murakoze cyane rero Gonzarive, naho akagaruka.